Ndutiye arasaba ababyeyi be kumufasha mu myigire ye, ariko ntibabikozwa. Hagati aho duheruka Nyirabazungu yimye amatwi Honorine wamusabaga imbabazi. Honorine yabyifashemo ate? Ni urunana. None se ko uciye mu Gacyamo, urahingaho uyu munsi? Ugira ngo hahandi kwa mwarimu Liberata se nari naharangiza? Hariya hantu ko hahinze igihe kinini, Pasika, cyangwa usigaye ugenda ukanebwa? Ariko rero nawe ubanza ugira ngo ndi imashini. Ubu se hariya hantu wagira ngo mpahinge imibyizi itatu koko, gusa mbe mparangije? Cyangwa uba wibagiwe ko mpinga ndumva? Cyakora koko ndakugarukiye nta kaboko kamwe. Ubu rwose iyo tuba babiri tuba twaraharangije kera. Umva, twaraharangije ahubwo ntanavunitse cyane rwose. Ariko uzi guhinga uri umwe, ugacurika ubutaka ukabucurukura, ntawe muri kumwe, ntawe ukuganiriza, ntawe ukuvugisha, ntawe ugira ate? Ariko ubundi kiriya kigore cyangiye kikongufasha. Buriya koko umuntu w'umubyeyi akwiriye kumbuza gukora ngo ni uko mfite abana bato? Ntuzi se ko yavuga ngo ntabwo urakomera ngo wajya umuhingira umurima n'abo uwusiba? Ngo n'umwanya wo kwirirwa mpoza abana ni munini da. Cyakora ko kwimakaza hari icyo binyereka pe. Ubwirasi bw'abakire, hari ikindi se? Oya, si icyo, ngewe n'isi. Ngewe binyereka ko dukwiye kuboneza urubyaro rwose, tukarekera abangaba. Twagira amahirwe tukabarera bagakura. Ese aka ko kaza hano ntikajye guta igihe ngo kariga? Waramutse, papa. Urashaka iki muza? Utagiye kwiga noneho wabihaze? Ndajyayo, ariko nta karamu mfite. Nta karamu ufite? Iyo duheruka kukugura wayishyize he? Ubanza uba yarayinyibye, narayirebye ndayibura. None se urumva mfite uruganda rucura amakaramu ku buryo najya nkubonera ikaramu ya buri munsi muza? None se nzabigenza ne ko mwarimu yambwiye ngo singaruke mu ishuri ababyeyi batarangurira ikaramu yo kwandikisha? Ngaho se nyine siba underere barumuna bawe, njyane na so duhinge hariya hantu turebe ko twahamara. Oya, ntabwo nsiba, nimungurira ikaramu njya kwiga. Turayikugura se amafaranga dukuye hehe? Harya mukobwa ja, nimugoroba tuvuye kwica icyaka hari icyo twagaruye ngo umuhe igiceri ajye kuyigurara? Ariko nawe ubanza uba ushaka kwigira umutagatifu imbere y'abana. Gute se? Amafaranga si 1000 twari kuyanywera hagasigara iki? Nta cyari gusigara pe. Ariko se ubundi muza, Karame. urinda untesha umutwe ngo bakwibye ikaramu, wowe nta maboko ugira? Niba bakwiba, wowe ubuzwa n'iki kwiba abandi? Kandi mwarimu yaratubwiye ngo abana beza ntibiba. Icara aha rero underera abana niba wumva utakwirwanaho ngo ubone ikaramu yo kwandikisha. None se ko wikanze, ikibazo ni iki? Ese ujya mu gihe uri gutegura ni ibya Migambi? Ni ibye da, isuku. Noneho se sinayitwararitse kane? Ikibazo mbona si isuku, ahubwo ndi kwibaza impamvu ugiye kugaburira umwana utarageza igihe cyo gufata imfashabere. Yego ko Migambi yagejeje igihe cyo kurya da, ejo bundi se ntazuzuza amezi 8? Ariko iminsi irihuta pe. Cyane. Uzi ko numvaga akiri mu mezi nk'4 cyangwa 5? None se urumva natinyuka kumuha ibiryo ataruzuza amezi 6 we? Yewe, nawe numva. Abaganga baradusobanuriye bihagije kante ko niba dushaka ko abana bacu bagira ubuzima buzira umuze, ngo tugomba konsa amezi 6 nta kindi kintu na kimwe tubahaye, ngo kuko buriya mashereka aba arimo intungamubiri zose umwana akenera. Warayifashe rwose. Cyane. Yewe, nayo ngize nawe ngo ugiye kuba nk'aba bagore batangira kugaburira umwana ataruzuza amezi 6. Ntabwo nabikora, kandi nshaka ko umwana wanjye azakura neza, yarangiza akagira ubwenge nk'ubw'abana bo kwa Shyaka we. Sha, abakire turabakunda ye. Uti nk'abo kwa Shyaka koko. Niko se Honore, nyibwirira, hari icyo wabashije kugeraho na nyokobukwe? Shaka nte, icyo nakubwira, waranshutse. Byagenze bite? Umukecuru yarantutse shaka ntengu. Umva, yarambwiye amatwara ziba neza neza. Ariko wenda agira ngo muraganira, mubwira ikikugenza. Sha, byihorere, ntiwari uhari kante tuganira se, yararetse ngo byibuze mvuge n'ijambo rimwe. Yo. Gusa mureke, urumva yaheneye uzi kurunguruka. Naramwishyiriye arambwira, ambwira iryo ashaka ryose, ariko nanjye hari umunsi nazamutombora akizana, maze nanjye nkamubwira kari ku mutima, ubundi nkimara agahinda. Oya sha Honore, ntabwo rwose ibyo ngibyo ari byo pe. Ntabwo ugomba guhangana nyokobukwe rwose. None nkora iki, nkora iki koko, ko namusanze mu rugo ngo musabe imbabazi akanyirukana nabi, hataretse byibuze ngo namubwire icy'ingenzi? Nyine wowe icyo wakora, washaka umuntu uzi neza ko nyirabazungu yubaha akaguherekeza, noneho nyine akaba ari we unabahuza. Uriya mukecuru ko agira amahane kane, namenya yubaha nde koko? Mwese buri ujyanye na Karemera ntiyamwinginga akemera ko muganira? Niko byagenze bite ko mbabwira gufata amakaye ngo twandike, wowe ukarira? Banyibye ikaramu. Ninde wayibye se? Simbizi, nagiye. gukina agarutse nsanga bayitwara. Niko yemwe ba? Ninde watwaye ikaramu ya Anje? Si njyewe, si njyewe, si njyewe, reka reka, si njyewe. Umva, ubu rero ngiye kubahana, sibyo? Twavuze ko abana beza badakora iki? Ntibiba. Aha, ntabwo biba. None mwebwe mwibye mugenzi wanyu, murumva mutakosheje? Twakosheje. Noneho nta karamu mfite, mama arankubita. Murabona mugenzi wanyu atababaye? Nimumbwire uwamwibiye ikaramu rero. Iyo nabonye muzara areba mu bikapu by'abandi tugiye gukina saa yine. Wimbeshyira mugwane, ntabwo narebyemo. Buretse gato muza. Mugwane. Karamu. Umuzara wamubonye areba mu bikapu by'abandi ryari? Tugiye gukina, yasigaye mu ishuri. Wimbeshyira, nasigaye nirebera ikayi yanjye. Ikayi wayireberaga he muza? Mu ishuri. Ko wumva bakubonye ukora mu bikapu by'abandi se? Narebaga ko batayinyibye bakayihisha mu bikapu byabo. Ngaho haguruka mu ntebe yawe turebemo ibintu hafite. Si ngiyi ni ikayi yanjye yenyine irimo. None aho mu mufuka w'ijipo harimo iki? Ntacyo. Kandi nkibona. Kuramo turebe. Ni amakaramu ariko munkubita. None kuki wibye amakaramu ya bagenzi bawe kandi twarabonye ko kwiba ari bibi? Mbabarira sinzongera. Humura ndakubabarira, ariko banza umbwire impamvu watinyutse gukora mu bikapu bya bagenzi bawe kandi twarize ko kwiba ari icyaha. Nuko nanjye wanyibye ikaramu, mbwiye ababyeyi ngo bangurire indi, barambwira ngo nta mafaranga bifitiye, nzirwanaho nanjye nibe abandi cyangwa mvemo. Bakora buso aha ho nagukuye ingofero. Buki mukubanze gutera igipande neza se? Niwe engineer wa mbere muri Nyarurembo. Ariko icyo mvuga nakwemereye kurusha ibindi ni iki? Ni ukuba warahisemo ko amafaranga twakuye mu ihene twayakoresha tuvugurura inzu. Nahora utangiye se ngo ugomba kuguramo ibitenge by'igiciro n'iki n'iki n'iki. Ubu nibwo mbibonye ko nibeshyaga. Urabona ukuntu inzu yacu isa neza, wagira ngo niyo kwashyaka neza neza. Ese kuvuga ngo irasa neza tutarayirangiza neza ra? Hari imbere tuhasige n'amarangi rwose ntinyuzuza neza, ahubwo uko mbishaka izaba isa n'iyo kwanuza kwa gitifu w'umurenge. Neza. Sha abansuzuguraga bose bagiye kumbona. Ibaze kuba dutunze moto twarangiza tukaba dufite inzu nziza iteye sima. Numva uvuga sima irangi ukaryihorera. Ahubwo se busho hari gahunda ufite na Gitefano ko mbona yatanya yerekeza hano? Bwakeye bwakeye. Waramutse Stefano. Yego ko. Ese ko mbona utarwiyambitse uragarukira hera? Manuka gusa tugende kiraka cyabonetse. Ngo iki? Cyo kiraka se kivumbutse hera? Wimbaza byinshi yewe, ngaho manuka vuba vuba tugende. Uzi ko umukire ashaka ko ejo duhita dutangira akazi. Ariko waje tukazajya ejo Stefano. Ko ariho naba rwose ndangije kubaka inzu yanjye. Ariko ubanza uroze rusho. Ariko ndibuga ndoze. Ubwo se urumva mbwira umukire ngo umuntu twari gufatanya gupatana ari kubaka ibye azaza ejo? None ubu ngubu ntibyanjye biti imitemeri ngiye gupfundikira iby'abandi koko. Ibyo bintu urumva bishoboka? Ibyanjye mbite. Aho gumana imitemeri yawe reka njye kwishakira undi rero tujyanayo. Ngende umushaka. Ko wagira ngo nturi umufundi. Wishukira umugabo Gitefa. None se arajya kubakira abandi watariyubakira? Ibyo se ko ari ibye hari aho bijya. Nakubajije ngo umwanya ntiyazabikora. Nakubwiye ngo ibyanjye biti imitemeri ngiye gupfundikira iby'abandi. Ibyo ngibyo ntabwo wabyumvise. Genda Stefano. Inzu yanjye nayikeneye kuzura di. Igasa neza. Amafaranga nakubwiye kuvugurura inzu yawe. Umva Stefano rwose ntabwo nanze amafaranga. Ariko genda niba udashaka kundindira. Harimo iki se? Ariko zugira amatsiko no ku bintu ufite mu ntoki nuri wafunguye witonze ukareba. Amagi we Karemi nayanjye unzaniye se? Nayawe n'umwana wacu. Harya ubu namuha umureti ngo nze kuwuteka dukusangire we? Ayawe gateke umureti, iry'umwana ryo uritogose urinombane n'ibindi biryo. Urakoze cyane pe, urakoze Karemi. Ngewe na Migambi twitaho uko ushoboye rwose. Ntiwambwiye ko ejo uvuye kumupimisha wasanze yariyongereyeho ikiro n'amagarama arenga se? Ahubwo barambwiye ngo ni hafi 2, ngo ikiro kirengaho amagarama 800 yose. Urumva se nyine byapfa kwizana gutyo n'abashakiye ibiryo bikungahaye ku ntungamubiri bifasha umwana gukura. Nakutagira rwose Kareme, ni uko ngo ntabyera ngo de. Umva kandi uratangiye kuvuga ngo ntabyera ngo de se, kandi hari icyo unshinja? Icyo mvugira ngo ntabyera ngo de ni uko nyine udukunda ukatwitaho, ariko tukaba tutavugana na mukecuru. Ibyo se urabiyobewe ko ari wowe wabiteye ujya kumutuka ngo nindiririze? Ndabizi pe, kandi ndanemera ko nakoze ikosa Kareme, ariko ikibabaje ni uko adashaka ko twiyunga. Ariko rero niba ushaka ko mwiyunga, ni wowe uzatera intambwe bwa mbere ukajya kumusaba imbabazi, ntabwo ari we rwose uzaza kuzigusaba. None se sinabikoze akankurukana ngo nimuvire mu rugo ntagishaka kumbona Kareme. Wagiye kumusaba imbabazi ryari ariko ntabyo namenye Honori? Ejo nimugoroba nagiye kumureba ngo musabe imbabazi, ariko yaranyishe neza neza. Yarantutse hahandi yambwiye ngo niba nje kumuroga ngo nisubireyo n'ibirozi byanjye, ngo we ntabwo byamufata, yarabatijwe aranakomezwa, ngo ntiyafatwa na nyabingi. Ko bitoroshye se mwuka byaramo, niba atanemera ko muvugana biragoye rero ko mwiyunga. Nyine navugaga ngo ahari tujyanye ukamusabira umwanya akantega amatwi, wenda byakunda. Ese bageze ngo njye baranyorohera ko yamaze kudushyira mu gatebo kamwe ngo ntawe ntagewe twese turi kimwe. Ubuse nkora iki kugira ngo mwereke ko rwose nicuza amakosa nakoze kandi rwose niteguye gusaba imbabazi Kareme? Niko shandote, iyo nkomanga kabiri gatatu nyumva ntuze kunkingurira, uba wumva ufite ubwenge bukora neza. Kanengwa se ntiyaje akagukingurira papa? Kuki atari we waje se kandi ari we wari uri hafi? Ndi gukora umukoro baduhaye. Umukoro se mukoro ukora urya ikaramu wowe ukareba hejuru boshye ubonekerwa. Byananiye, ahubwo ngize Imana ndakubonye mfasha. Hanyuma se ni njyewe utega amakayi, kuki utabwiye nyoko ngo agufashe? Mama se hari ubwo abizi? Iyo ubwira mushiki wawe ntiyizi Ikinyarwanda n'imibare n'Icyongereza n'Igifaransa byose ntabizi. Kanenga iyo avuye mu kazi ahita ajya gushaka ubwatsi bw'ingurube ze, yaza agafasha Bugingo gusubiramo ibyo bamwigishije. Warangiza rero ukabitega Stefano ngo niwe utagira akazi ubwo ngubwo. Narindi kubyikorera nuko ngeze ku ijambo rikananira. Iri kunanirire? Gushaka ubwinshi bw'ijambo uruhu. Niko sha, ntabwo uzi ubwinshi bw'ijambo uruhu. Ni inzihu. Twaje akaramenga nduti uravuze ngo ubwinshi bw'ijambo uruhu ni iki? Nyine simbizi, ndimo nibaza niba twavuga inzihu. Zana ayo matwi yawe nyakure nkwerekesha, nta soni ko kurayoberwa ukayoberwa n'Ikinyarwanda. Babarira papa. Kuvuze nduru bakinduti. Ni papa uri kunkurura amatwi. Ndayakurura amatwi yawe nta soni. Ngwiki? Nguragira ute Steph? Ndagukurura amatwi se gusa ko ahubwo nanagukubita. Ngwiki? Umwana utazi uko impu nyinshi bazita ubwo koko yiga iki? Ndekera umwana Steph. Ubwo se kumukurura amatwi niko kumwigisha? Kandi ni wowe umushyigikira akaba umuswa. Mushyigikira se mushyigikira iki? Murakura. Reba ejo bundi yagiye mu marushanwa yo gusoma buwanyuma. None namuhana ngo yikosore ukazana amahane ngo nimureke. Impamvu ni uko ubwa mbere mwari mwamfashije kandi ejo bundi mwaranereranye. Kuki se utirwanaho ngo ufatire ku kibaho nkanjye? None si ibyo Budensi yari yatubwiye ko abana baba bakeneye umwanya wo gusubiramo amasomo bageze mu rugo, ntabwo wabyumvise? Stefano se ukomeje kwihunza inshingano zo gufasha umwana mu myigire y'amaherezo azaba ayahe? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana muyitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radiyo 10 kuwa gatatu no kuwa gatanu saa 11:30 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico Urunana Official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho ni ukwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 1:30 za mu gitondo kuri radiyo 10. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha.